Ndabasuhuje mwese mukunda mugakurikira Hot 250 TV yacu yizewe nanjye ndabakunda nitwa Isabelle Dusengimana. Umwijima ni rwo rugingo runini mu mubiri kandi ni urugingo rw'ingenzi cyane kuko umwijima witabazwa mu gusukura umubiri no gusohora uburozi. Ni nawo kandi ucagaguramo imiti ugakuramo ibikenewe bya bindi bidakenewe bigasohorwa. Ibi ni nako bigenda no ku nzoga ndetse na alcohol. Ufasha mu gukora mu kuyungurura proteine na cholesterol ndetse no gukora indurwe zicya ibinure. Ubuzima bwiza rero bwa buri munsi ndetse n'ubuzima bwa buri wese bugenwa n'uburyo umubiri usohora imyanda n'uburozi butandukanye. Mu gihe urya cyane ibiryo byanduye ndetse n'ibyokeje cyangwa sirimo amavuta menshi birushya wa mwijima mu kuyungurura uvanamo iby'ingenzi. Umwijima kandi nkivuga akamaro kawo unafasha kuyungurura ya myanda no kuyisohora. Ukora mu gusukura amaraso uvanamo uburozi gucagagura imisemburo ndetse no kubika vitamine intungamubiri umubiri ukeneye imyunyungugu cyane cyane ubutare. Iyo rero umwijima udakora neza niho usanga indwara zitangira kwibasira umubiri ndetse n'igogorwa rigakorwa nabi cyane cyane bya binure. Hari rero ibiribwa, hari amafunguro, hari ibiryo mu byo twiga guteka cyangwa se mu byo uteka buri munsi bifasha mu gusukura no kongera imikorere myiza y'umwijima no gukuramo ya myanda ishobora gutera uburwayi butandukanye. Uyu munsi nibyo tugiye kurebera hamwe. Kongera ari amafunguro ngiye kukubwira mu byo kurya ukayongeramo kenshi kandi nibwo buryo bwiza bwo kugira umwijima ukora neza, nibwo buryo bwiza bwo kuwusukura no gutuma usohora imyanda uko wabigenewe. Aya mafunguro rero ni ayahe? Irya mbere ni tungurusumu. Tungurusumu zifite akamaro kanini mu gusukura umubiri. Zifite ubushobozi bwo gukangura enzyme z'umwijima zifasha mu gusohora uburozi. Kubera kandi tungurusumu zikize cyane kuri selenium ndetse n'ibindi binyabutabire byitabazwa cyane mu gusukura umwijima. Icyo ni icya mbere. Tungurusumu ngo rero ntukayibure mu biribwa urya niba wemerewe kuyirya. Ndumva iyo video narayikoze umuntu utemerewe kurya tungurusumu. Icya kabiri ni beterave. Beterave zikungahaye cyane kuri flavonoide zitandukanye. Ikindi kandi beterave yinitabazwa nk'amafunguro meza cyane mu kongera n'amaraso. Burya beterave ibamo flavonoides ndetse na beta carotene. Kuzirya rero bifasha mu gukangura no kwihutisha imikorere myiza y'umwijima. Aka ni akamaro rero beterave zinahuriraho n'ibiribwa cyangwa se izi mboga za karoti. Hari noneho green tea, icya cyayi cy'icyatsi, te vert, ni ikinyobwa cyibanze kubera ibisukura umubiri byuzuyemo. Bimwe muri byo twavuga ibyitwa catechine zifasha mu mikorere myiza y'umwijima. Aha ngaha rero ugomba gukoresha green tea atari ibikomoka kuri green tea kuko ibi biyikomokaho ubushakashatsi bwerekana ko bifite ingaruka mbi ku mwijima. Icya kane ni imboga rwatsi. Imboga rwatsi zitandukanye twakubwira nk'imbwija, epinari n'izindi rwatsi ni umuti ukomeye cyane mu gusukura umwijima. Zifasha mu gukuramo no gusohora uburozi buba muri ya maraso. Zifasha kandi mu kugabanya ubukana bw'uburozi buturuka ku myunyungugu mibi ishobora kwinjira mu mubiri, harimo n'ibinyabutabire cyangwa se imiti ikoreshwa mu kwica udukoko iba yibasiye umubiri ku buryo butandukanye kandi bivuye mu byo turya. Icya gatanu ni amavuta ya Elayo, Huile d'olive, olive oil. Ni amavuta meza cyane ndetse n'amavuta y'ibihwagari kuko iyo akoreshejwe mu rugero ni ingenzi cyane ku mwijima. Aho umubiri ufata ya mavuta y'ibanze ukafasha gukamura uburozi mu mubiri, bityo rero bikagabanyiriza akazi umwijima no guhangana n'ubwo burozi bubi. Icya gatandatu ni pomme. Pomme zikize kuri pectin, ni ikinyabutabire cy'ingenzi mu mubiri mu gusukura no gusohora uburozi mu rwungano ngogozi. Ibi rero bihita byorohera umwijima kwikiza ubwo burozi, umwijima ugakora neza. Avoka. Avoka zikungahaye cyane kuri ku binyabutabire by'ingenzi cyane ku mwijima mu gusohora uburozi buba bugamije kwangiza umubiri wacu. Reka turebe icyamunani, indimu. Indimu zikungahaye cyane kuri vitamine C ifasha umubiri koroshya uburozi bushobora kwivanga n'amazi nuko bikoroha mu gusohora ya myanda mu mubiri. Kunywa rero ikirahure cy'amazi arimo indimu mu gitondo bifasha umwijima gukora neza. Reka rero turebe imbuto. Imbuto zijya kumera nka
nk'amacunga zikungahaye cyane ku rugero rwo hejuru kuri vitamine C kimwe n'ibindi biyungurura uburozi mu mubiri cyangwa ibyo twita antioxidant. Byongera rero uburyo busanzwe umwijima ukora mu gusohora imyanda. Izi mbuto rero kuzifata cyangwa se kuzinywa ukanywa ji umutobe wazo bifasha umubiri mu gusohora uburozi bushobora gutera kanseri n'ibindi bibazo bikomeye mu mubiri. Icyacumi ari nacyo dusohorejeho ni amashu. Kimwe n'ibindi bisa muri uyu muryango w'amashu nk'amashu fleri, brokoli, bifasha mu gukangura za nzime z'ingenzi zitabazwa n'umwijima mu gusukura no gusohora uburozi mu mubiri. Hari n'ubundi bwoko bw'amafunguro wenda ntakubwiye aka kanya nka turimerike, kale, utubuto duto tubonekamo omega 3, nabyo bifasha mu gusukura no gutuma umwijima ukora akazi kawo neza. Kongera rero mu byo urya buri munsi biriya biribwa nkubwiye bizafasha umwijima gukora neza binakurinda indwara zitandukanye zishobora kwibasira umutima. Mboneyeho kubashimira mwese, ndabifuriza ibihe byiza no gukurikira amasomo atandukanye Hot 250 TV yacu iba yabateguriye. Mugire ibihe byiza, nge nitwa Isabelle Dusengimana.